nikuulize bisho. Uko msazi uko nini wewe? Samiri. Rekera, umbisha magwa meje. Petite, sikia vizuri. Unyumva neza, nyumva neza. Ayo mafaranga nizo 10 million. Inimbutazeme. Tazeme na hata na infra hautapata. Okay. Mba umbe tuko isiraje kubone ubwo bugambo bivugisha. Hautapata. Okay, sigara umugira inama. Uri kunyumva? Ubwo ruhara uzavuvuka. Mama. Kweli. Sasa uri sio malaya. Ni mwende wazimu. Pas de doute. Wasote ko nahageze se cyangwa ninje kumunga wa komanda ntwinje ndaje kumunga wa ntwinje zanango feri mahari no zanango feri utari Ufite ikibazo. Esko nakoheje message nugira ikintu cy'umubwire. Nigigishya cyari kirimo. Nese uguma nakubwiye ko twite uracecetse mvuga ko nanjye nakwihorera. Urumva ari cyo gishyashya kuri jyewe? Yego kuri wowe si bishyashya kuri. Urumva ari wowe wa mbere naba nteye inda? Yego ndabizi ko atari ubwa mbere kuri wowe ariko kuri njye ni ubwa mbere. Igishya kirimo ni iki? Rega nabo naziteye bose ubwo hari abagiye bagira ubwa mbere. Nta gishya rero ngomba kumva. Urabona ko nahindutse. Nariye gushishije kubera inda yawe. Umusatsi wabaye umweru uri gupfuka. None. Gutereho undi? Oya. Njye nagira ngo nkubwire yuko no mu minsi iri imbere ndaba natangiye gutwariza imodoka. Kugira ngo njye nitwara. Byatangiye kunzamo nuko mba mbikubwira hakiri kare kugira ngo bikemure. Uri sitasiyo se uri ikinamba uri iki? Sembaza utwite ikinamba cyangwa sitasi kutwariza imodoka utwite ikinamba yego sembaza kane
vuga umve mu maso usubiye ko hari abantu batwariza ibinonko cyangwa isabune cyangwa amakara ibinonko nzajya nkizana uyu munsi ndahera uyu munsi nzana idayatsu yuzuye ikinonko ejo sibe ejo bundi nkigaruri idayatsu nanone icyo ndumva kizaguhaza vuga umve ufite iki kibazo nimbuze ubwenge ibyo binonko bihinduremo chocolate ntabwo ngiye nshaka ibinonko chocolate hanyuma kandi kuva natwita sinzi ikibazo mfite mba numva nshaka kugura ndeba amafaranga imbere yayo amafaranga ibyo ariko nta kibazo kibirimo ni ugufata amafaranga ugashyira ku kameza hariya uko ubyutse urebaho uko uryamye urebaho uko wicaye urebaho mu gitondo saa sita nimugoroba hari ikindi kibazo kandi reka nkubwire iki kadufata umwanzuro wa bino byose ariko se uvuye kuba sitasiyo uvuye kuba ikinamba gutwarira ibyo byose ugeze no gutwara amafaranga uretemo buri cyuma gikora amafaranga sibyo reka tuyikuremo inda tuyikuremo nyine shaka miliyoni eshanu njye inda nyikuremo birangire miliyoni eshanu rengo uyikuremo none ibyo ndimo ndakubwira byose nta na kimwe ushaka kumva ubundi se yageze nkubwira ngo iyo ndi uyikuremo nonese ko numva udashaka kumvikana nanjye njye siragira ngo ukorere iki icyo ushaka ni iki ndashaka kuyikuramo kumvikana se naje neza nshaka kumvikana nawe nta kintu kimwe ushaka kumvikana ntabwo numvikana nawe nakubwiye nti ibyo nonko nzabiguha shokora amafaranga naguhaye si make ujye ugenda ugure ninde akubwiye ko ndimo ndubakisha amafaranga ndaguhereza bibiri ugenda ushire ku kabati hariya ujye ukubye ukurebaho ibihumbi bibiri wowe wabiguha biguramo iki njye ntabwo nkeneye ibihumbi bibiri wasabye ayo kugura wasabye ayo kureba ninjye wabaga nturi hafi abaganga bose barazaga bakatabo bati fils il est intelligent Je ne sais pas si utari mu mwuka wacu twe turimo muri mudu ubundi muri komamera gute uzi ko rumeze nk'umuntu udahari nubonaga warigendeye rwose y'abantu imana yaragutembereje ijoro ribara uwariraye keretse ugiyeyo nawe ukiyumvira mbese ubundi mwimutse kubera iyihe mpamvu kuko nawe ndi mu bitaro oya bose abantu bawe batangiye kuza muri kayitsi nyamanze umugore wawe byagenze gute twabonye nkikubita hasi bose bamara atangiye kugira ibintu by'ubwoba ahita aza ubundi mabuja yigana ugiye ngo ubungubu tubayeho by'abasirimu tumeze nk'abari mu buhungiro nuko nyine turi mu nkambi ubungubu y'ababose ese ubundi yakubwiye ko yari yaragiye nyuma y'uko tumushaka tukamubura rwanzu geraho dufata umwanzuro wo kumva ko yapfuye tukajya kumushyingura tutamubona ibyago byose uwo muntu wo komanga wagira ngo yaguze inzu wagiye mu mashyira mu gukomanga ah papa respecte uko bye abariza amasiku we Nimekuwa nzuri sana kabisa. Sasa. Naona eh? Estoma. Sasa habari ya Bijou. Bijou? Bijou ya satembea tu. Haiko ndani? Hapana. Acha bana. Acha nifike nione sasa. Hako mabuja. Okay. Usha muona? Usha muona kabisa. Lakini uko eh? Je suis bien par Roma. Kabisa. Oui bien. Bishu kukuona hapa. Acha nizungumze nawe mama basi. Aye mama. Ni kuretea nini papa? Chenye mko nacho tu. Icho mufite tu kibazo. Amazi, ma juice, na maziwa. Maziwa ni amata. Unaona? Ila ngombe ika. Nisha kuona kabisa. Nashukuru mwote papa wangu isha kuona kabisa. Sunajua? Papa diama nakupenda sana kabisa. Kore kabisa. Unapenda ya baridi, ya moto, ya mwaene? Ya mwaene. Mwaene? Katikati. Katikati. Pole mama. Pole.
Pole kabisa. Sinon na mwai dunia inafika gato. Lakini pole kabisa. Lakini naona huko mzuri. Hema siku kabisa. Naona viko vinakuya tu pole pole. Hapana. Kabisa. Naona na kafeska ka mzuri kabisa. Ka, isura, isura. Mzuri sana. Naendeka. Naendeka kabisa. Lakini pole pole sana. Asante. Sana. Utapata bwana mwingine. Tena mimi tukote. Niko tayari kwa kusaidia kwa kila kitu. Hata na kupata bwana mwingine. Niko tayari kabisa. Kubona undi mugabo. Ukibagiza wa undi. Wigendeye. Niko tayari. Sana. Sukura mfaranga. Gose waguha ibihumbi bibiri wabikoresheje. Usuko bibiri bitaguramo n'ikintu cyo kunywa. Ntacyo kunywa ariko ukeneye kuzajya rero. None reka dufata umwanzuro. Nimba wanze kumva ibintu ndimo ndakubwira, nakubwiye ko njye ngomba gutwara izi modoka, ngomba kubona amafaranga imbere yanjye. Kubona amafaranga ntabwo ndikuvuga. Amafaranga nakubwiye uburyo uzajya ubona. Ntabwo ndikuvuga inoti. Imodoka uzajya ugenda wicare ku muhanda hari. Ugomba uzajya uzibona ko zinyura izigenda n'izigaruka. Nako gose nshaka kuzireba cyakwitwara. Vuga. Brett. Imodoka umusatsi wanjye dore nawukuyeho wabaye umweru urimo urapfuka. Urashaka iki kintu? Urashaka igipara nacyo nkubwira uburyo uzagikora? Buretse mu mwanya umusatsi wanjye uvuyeho. Ndi kukubwira ngo nkeneye imodoka kuko numva natangiye kuyitwariza nushaka kunyumva. Ku muhanda ziri. Ndi kukubwira amafaranga nkeneye kure imbere yanjye urimo urambwira ibindi. Ufata umwanzuro kane. Nuturiye kaburimbo ugenda wirirwe ku muhanda. Wicara utere intebe ugiye wirirwe. Ibyo nakubwiye ibyo mvuga nashize akadomo nkubura mu maso yanjye. Mva nkubwire. Ntabyo nashize akadomo. Umva utabara nakwihore ukavuga nkaho wagira ngo wicariye sharijeri. Ugira ngo ndusha kuvuga. Urikumva? Ibyo navuze. Ndavuze ngo nimba utampaye amafaranga yo kwikuramo, fata unjyane ku mugore wawe kwa ninda. Siko bimeze? Nimba uri umugabo ubikore. Ariko ne Ariko nutabikora ngo uhaye amasaha abiri yo kubitekerezaho kandi uraza kumbona. Mva mu maso. Ari igihe ahubwo we wava ku isi. Urikumva? Ureke ibi ngibi byabaye iby'imikino. Ketchup. Wabonye wabuze ujya gutera umva muretse ndaza kukwiyereka kandi reka nkubwire nacyo kumbwira iyi nda ndayikuramo ntayo mbyara nutama amafaranga caka ndagende nyirayo ngende nyirayo uri nyirayo tugende njye kubwira sore ko aninda yego ariko ngo aho ni hehe uzajya kwikurishamo aho ni hehe wenda ni muri Amerika miliyoni 5 wibagije ejo bundi kumugore wanjye agize ibyago indikavamo ibyo ni iby'umugore wawe nge umugore wawe ari chip nge nako ndi kimwe nkawe nukanambira ibyo Urukumva nge narumbwo nsana wirebana hano kugira ngo se niki kiganza cyanjye cyagutwara imyaka myinshi ukambwire rero ibyo nabikubwiye ibyo nakubwiye nta kirengejeho shiza kadomo nyuma yuko kadomo rero nkubona wamvuye mu maso ahubwo reka nkubwire nguhaye amasaha abiri yo kubitekereza ufata mu maso genda genda tena mimi kama tuko wote niko tayari kwa kusaidia kwa kila kitu. Kitu gani? Ah. Sonana. Na hata nakwambia pole inaongeza nani courage. Sonana, naongeza courage. Sasa mimi niko tayari kwa kusaidia nikuletee bwana. Bwana tajiri. Ana pesa ngapi? Useme pesa. Ebana ye chake mu banki. Anaingiza diama, anaingiza zahabu, anaingiza kobalt. Hii mambo ya mapesa ya tap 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 hapana. Hapana. Iko mbali sana. Unachezesha bwana iko na ndege. Anatembea na mvyo. Agenda mvyo, nuko adiru zose zibera mu mvyo. Mukire arafite birombe ya diama, birombe ya zahabu, birombe ya kobalt. Ibyo byose byahagari ku rupfu. Sinasikia. Nona. Urupfu. Uko ufite cash. Mbongo. Pesa. Urupfu rwakomanga. Papam papa. Unambia. Subiri bana. Subirayo. Subirayo. Arikini udafite nani. Cash. Rurakomanga ukaza n'umutwe tungu. Rugahita vuga njo. Ngwino. Unapata wageni. Nabonye abakiri aba nani aba abakitsi. Yeah.
cyagisaze ndakinguye yaje afata urujya ruza ageza arajegeza ritika no kumaka atakavuma ke kubitase ahita yikingurira nule tunona kwake kwenda mu bank e bana nisha kuwa mu pusier minute sawa sawa tron tron e bana iyi chake analeta zahabu anaingiza mu bank analeta diamant anaingiza mu bank analeta cobalt anaingiza mu bank anatembea na amvio yeye iko na mvyo yake peke ye bwite sangingi sure. Affaire zote dire zote mwamvyo amvyo ile inaitwa jet privé yeye chake ni chwa ebana ni hapo kabisa wetu chako ni kusema yes kisha yeye akuibana anunue nyumba nzuri toka mwa hii uchafu sona nani tudogo tunatembea hivi hapa hapana yana kununua gari unajua kutembeza gari unaweza kutwara hii modoka Mercedes Benz anakununulia unatembea na mafresh air condition ndani naona unafika kwa wenzako unafanya bimbi. Sasa, vipi bwana? Hey. Halo. Habari? Na siku nyingi kabisa. Sasa, habari ya bijou. Guti. Ni guti ukunda na mkoga nguria. Mureke uria ni gitutu. Ule takufa mbio. Ule ni gitutu sana. Mureke. Sunaona mama. Kwa huo bwana. Ana hela. Mambo ya hela. Sinona. Mfaza abijana. Chawe. Sinona.